여러분 안녕하십니까? Hello everyone. Mwiriwe, nishimiye cyane kubana namwe abakiri bato. Uyu munsi twumvise amagambo menshi twagejejweho n'abatuganirije. Nishimiye cyane kubana namwe uyu munsi. Uyu munsi tugiye gusoma ijambo riboneka muri Yohana igice cya 8. Turasoma ijambo riboneka muri Yohana igice cya 8 umurongo wa mbere kugeza ku wa 11. Ndabasabye mufungure Bibiliya zanyu muri Yohana igice cya 8 umurongo wa mbere. Reka tubasome. Yesu ajya ku musozi wa Elayono, azinduka mu museke yongera kujya mu rusengero. Abantu bose baza ahari, aricara arabigisha. Abanditsi n'abafarisayo bamuzanira umugore bafashe asambana, bamuta hagati. Baramubwira bati, mwigisha, uyu mugore bamufashe asambana. Kandi Mose mu mategeko adutegetse kwicisha amabuye abakoze batyo, none wowe uravuga ngo iki? Ibyo babivugiye kumugerageza ngo babone uburyo bamurega, ariko Yesu arunama yandikisha urutoki hasi. Bakomeje kumubaza arunamuka, arababwira ati, muri mwe udafite icyaha aba ari ubanza kumutera ibuye. Yongera kunama yandika hasi. Nabo ngo babibone batyo, ibyaha byabo birabarega, basohoka urusorongo uhereye ku basaza ukageza kuheruka. Hasigara Yesu wenyine na wa mugore wari uhagaze hagati. Yesu arunamuka aramubaza ati, wa mugore we, babandi bakuregaga barihe? Ntawagucireho iteka? Ati, ntawe databuja. Yesu aramubwira ati, nanjye singuciraho iteka, genda ntukongere gukora icyaha. Abantu benshi bajya bavuga ko iyi Bibiliya yanditswe n'umwana w'umuntu, ariko nyamara mu isi nta muntu n'umwe ushobora kwandika amagambo ameze atya. Ubwo Yesu yazaga muri iyi si yaje kudukiza ibyaha byacu. Ibihe byose umunyacyaha kwisangamo agomba gukizwa na Yesu. Kera mu gihe babagaho mu gihe cya Mose, bayoborwaga n'amategeko ya Mose. Mu mategeko ya Mose yavugaga ko umuntu wese afashwe asambana agomba kwicishwa amabuye kugeza apfuye. Uyu mugore rero yatangiye gushorerwa n'abantu kubera ko yari yafashwe asambana. Nuko batangira kubwirana batese kumwicisha amabuye byatumarira iki? Reka tumushyire Yesu. Reka tujye kugerageza Yesu tumubaze twumve niba yakwemera ko tumutera amabuye cyangwa se atabyemera. Mu bwenge bwabo bumvaga ko ari igitekerezo cyiza kugerageza gutega Yesu umutego. Kora kwa amategeko avuga ko umugore nk'uwo agomba kwicishwa amabuye. Yesu aramusaba abwiye ngo nibamwice ntacyo. None ko Yesu yaraje gukiza abanyabyaha, ni gute yavuga ngo bamutera amabuye nta shingiro byaba bifite? Niba Yesu amubwiye kutamutera amabuye, mu mategeko aravuga ngo umuntu nk'uwo agomba kwicishwa amabuye. Nyuma yo kwizera Yesu hari ingorane nyinshi zabayeho mu buzima bwanjye. Igihe cyose ndashaka mu makuba, Imana yanyitagaho, nkabona neza uburyo makuba Imana yakemura. Mu ijambo ry'Imana handitswe ko uko Yesu yari ameze ejo ari nako ameze n'uyu munsi, ari nako azamera ejo hazaza. Mu gitabo cya Matayo aravuga ngo dore ndi kumwe namwe kugeza ku mperuka y'isi. Buri uko mbitekerejeho nshimira Imana cyane kubera ko amakuba yose twakwisangamo uko yaba ameze, ikibazo twahura nacyo uko cyaba kimeze kose. Iyo ari ikibazo cyanjye icyo gihe kintesha umutwe, ariko igihe cyose Yesu ari kumwe natwe, nta kintu na kimwe Yesu atakwitaho. Yesu yaje kudukiza tw'abanyabyaha, dukiza ibyaha byacu. Uyu mugore afashwe asambana agombaga kwicishwa amabuye, ariko uyu mugore bamushyize Yesu kugira ngo amugerageze. Batuye yafashwe asambana, kandi Mose adutegetse mu mategeko kwicisha amabuye bakoze batyo. None se ubwo urabivugaho iki? Niba Yesu ababwiye kutamutera amabuye, icyo gihe binyuranyije n'amategeko. Niba Yesu ababwiye kumutera amabuye, none ko Yesu yaje gukiza abanyabyaha, ibyo nta shingiro byaba bifite. Barabapfapfa cyane kubera ko umwana w'umuntu agerageza gutega Yesu umutego. Yesu ni Imana, afite ubwenge twe tutagira, afite imbaraga twe tutagira. Nyuma yo kwizera Yesu naciye makuba menshi cyane, ariko nta munsi n'umwe Yesu atabashije kunkiza ibintu nk'ibyo. Naciye mu bibazo byinshi cyane bitandukanye. Hari abantu bavuga bandwanya, naciye mu makuba menshi. Igihe cyinshi nabuze n'ibyo kurya, igihe cyinshi najyaga ndwara. Iyo nza kuba ari njye wabaye ubuzima bwanjye bwite, iki cyari kumbera ikibazo gikomeye. Ariko maze kumenya Yesu, nibone Yesu uburyo ayobora ubuzima bwanjye. Imana yakoze imirimo myinshi cyane mu buzima bwanjye. None Yesu aravuga ngo iki? Abafarisayo barabajije bati, mwigisha, uyu muntu bamufashe ari gusambana, kandi Mose adutegetse kwicisha amabuye bakoze batyo, none wowe icyo ubivugaho ni iki? Yesu yakurikije akora iki? Bibiliya iratubwira neza ngo Yesu yunamye hasi nuko yandikisha urutoki. Abantu benshi bajya bambaza iki kibazo, batese ni iki yandikishije urutoki hasi? Ese ni kuki yanditse hasi? Kuki byari ngombwa ko yandikisha urutoki rwe hasi? Ariko iyo nsomye Bibiliya mbona Bibiliya ifite ibindi bice bindi byuzuzanya. Mu byanditswe hari ahantu habiri havuga uburyo Imana yandikishije hasi n'urutoki rwayo. Ese aho ni hehe? Ubwo Imana yahaga Mose amategeko 10, Bibiliya ivuga ko Imana yandikishije urutoki rwayo kuri ibyo bisate by'amabuye. Ubwo Imana yandikishaga urutoki rwayo ku bisate by'amabuye, ku nshuro ya kabiri yandikisha urutoki rwayo. Abantu bajya bavuga ngo ni igihe Daniyeli yabonye mwiyerekwa ikiganza cy'umuntu cyandika ngo mene mene tekel. Ariko mu gitabo cya Daniyeli avuga ko ari ikiganza cy'umuntu cyanditse ku rukuta. Ari inshuro ebyiri zonyine gusa Imana yandikisha urutoki rwayo. Inshuro ya mbere ni igihe yandikaga amategeko 10 ku bisate by'amabuye. Bibiliya ivuga ko Imana yandikisha urutoki rwayo
irandika ngo ntukagire indi mana yindi mu maso yanjye, ntukiremere ishusho y'ikindi kintu cyose kibaho, ntukarahire izina ry'Imana mu busa cyangwa mu binyoma, urajya uzirikana umunsi w'isabato kandi ukurikize, urajya wubaha so na nyoko, ntukice, ntugasambane, ntukibe. Imana yanditse amategeko yose ikoresheje urutoki rwayo ku bisate by'amabuye. None inshuro ya kabiri yandikishije urutoki rwayo ni ryari? Ni muri Yohana igice cya 8 ubwo Yesu yandikishije urutoki rwe hasi ari kumwe n'umugore afashwe asambana. Abantu benshi bagiye bamaze batese n'iki Yesu yandikishije hasi urutoki rwe. Ni ibintu byoroshye cyane. Iyo usomye Bibiliya ushobora gutahura ibintu bihebuje cyane. Wowe urigeze usoma igitabo cya Yeremiya? Mu gitabo cya Yeremiya igice cya 31, Yeremiya igice cya 31 umurongo wa 31 aravuga ngo Uwiteka aravuze ngo dore iminsi izaza ubwo nzasezerana isezerano rishya n'inzu ya Isirayeli ndetse n'inzu ya Yuda. Hano aravuga ku isezerano rishya y'amategeko 10 rero tuyita isezerano. Isanduku rero ibitswemo bya bisate by'amabuye niyo yitwa isanduku isezerano. Imana rero ubwo baga amategeko yayo buriya ibahaye amasezerano yayo. Yusomye mu gitabo cyo kuva igice cya 20 niho havuga ibijyanye n'amategeko. Imana yabwiye abana b'Abisirayeli binyuze kuri Mose iti nimwumvira amagambo yanjye, mukumvira amagambo yanjye, mukubahiriza amategeko yanjye, biravuga ngo muzabona umugisha mu majya no mu maza, muzampindukira ubwoko bw'abatambyi. Uko niko yabasezeranije. Ubwo Mose yavugaga atyo rero Abisirayeli bahise biyemeza bati rwose ibyo dutegetse byose tuzabyubahiriza. Ariko nk'uko babisezeranije iki kintu cyiswe isezerano. Gusa ni igikuru nuko ndibuka ubushize nsura igihugu cya Leta Zunze Ubumwe za Amerika, hari itorero nagiye muri Philadelphia, hari abapasiteri benshi bari bahakoraniye. Nuko umupasiteri umwe business card ye hari yanditseho ngo New Covenant Church cyangwa se itorero ry'isezerano rishya. Ndamubaza ese pasiteri isezerano rishya wabuze iryo ari ryo? Atereka da ntabyo nzi. Nese byibura wabuze isezerano rya mbere iryo ari ryo? Atereka da naryo ntaryo nzi. Isezerano rya mbere ni amategeko 10. Abantu byavuga ngo kadaya na amategeko ntagara amasezerano. Ni koko na amategeko, ariko ayo mategeko Imana yahinduye amasezerano. Mu kuva igice 19 Imana yashyize isezerano. No mu gutegeko kwa 2 igice 28 ngo niwubahiriza amategeko uzabona umugisha mu majya no mu maza, uzabonera umugisha mu mikumbi yawe, mu bashyitsi bawe, ikibuvugiramo. Hakomeza kuvuga imigisha myinshi irondorwa. Atari ko nuyica nanone uzavumwa mu majya no mu maza, imfura yawe izavumwa, ikibuvugiramo, imikumbi yawe izavumwa. Uko niko Imana yasezeranye nabo. Mu kuva igice 29 rero Abisirayeli bagiranye isezerano n'Imana bati tuzumvira ijwi ryawe twubahiriza amagambo yawe. Niyo mpamvu Imana nta mahitamo ifite usibye kuvuma abisha amategeko, keretse gusa umuntu wayubahirije. Ariko ikibazo cyaje kuvuka, abantu 15 baramutse bisha amategeko yagomba guha umugisha abandi bantu bose uretse abo 15. Niba abantu 50 bisha amategeko gusa bonyine yagomba kubavuma ikareka abandi. Ariko nyamara mu babyawe n'umuntu nta muntu n'umwe utarakoze icyaha, nta muntu n'umwe washoboye kubahiriza amategeko yose. Niyo mpamvu mu Baroma igice cya 8 n'umurongo wa 2 havuga ko ari amategeko y'ibyaha n'urupfu. Amategeko yiswe amategeko y'ibyaha n'urupfu, kubera ko itegeko ry'ubwaryo rituzanira urupfu. Uko niko imivumo yakomeje kuza yisukiranye cyane. Imana ntabwo yari igambiriye kuturimbura, kugira ngo Imana ibashe kudukiza twe abari bakuye umuvumo gusa. Muri Yeremiya igice cya 31 n'umurongo wa 31 Imana yaravuze ngo dore iminsi izaza nzasezerana isezerano rishya n'inzu ya Isirayeli n'inzu ya Yuda, ni Uwiteka avuga. Iyo ivuze isezerano rishya rero bivuze ko isezerano rya kera ari amategeko 10, ariko nta muntu umwe wubahirije amategeko yose neza. Turabo gucirwa urubanza n'isezerano rya mbere twese twababo kuvumwa. Hari insengero zimwe na zimwe ku cyumweru bahora basubiramo amategeko 10, ariko burya ibyo si byiza. Imana ntiyashimye ko tureba ku mategeko. Nko ku bitabo by'indirimbo hari ubusanga handitseho amategeko 10 ku gifuniko cy'imbere ndetse n'icy'inyuma. Iyo na dawe mu ijuru bwayo cyatumye Imana yitwigisha. Abantu benshi ntabwo bayizi, niyo mpamvu bahora bayisubiramo igihe cyose. Ariko nyamara n'isengesho ry'icyitegererezo ni urugero gusa, ariko abantu benshi bahora barisubiramo. Iryo burya si isengesho n'amagambo basubiramo. Isengesho rero rigomba kuva ku mutima wawe. Ngo tubabarire nkuko natwe tubabarira baducumuyeho. Niryo ari babarira bagucumuyeho. Ngo duhe umutsima wacu wa none, ifunguro ridutungura duhe none, kandi ubwo ufite stock yuzuye ibyo kurya none gusaba ibyo kurya. Urumva rero byo no kuvuga amagambo gusa adafite ishingiro yasubiramo. Yesu aratubwiye ko tutagomba gusenga gutyo. Abantu bapfa gusubiramo iri sengesho gusa bitavuye ku mutima. Igihe kimwe nigeze kujya mu idini rya Presbyterienne ku wa gatatu nimugoroba, mu gihe basozaga amateraniro yabo bajyaga bavuga bati dawe uri mu ijuru, izina ryawe ryubahwe, ingoma yawe yose nize, byose bakabisubiramo. Ariko nyamara n'amasengesho atavuye ku mutima. Ntugapfe kubivuga gusa ubisubiramo by'umuhango, ahubwo niba nta byo kurya ufite nyine bisabe. Niba nta nkweto ufite ibyo kurya, wasaba inkweto ntabwo wasaba ibyo kurya. Abantu bagerageza kuba ubuzima bw'umwuka gusa bwo kwirobeka,
ariko ibyo ngibyo Imana irabyanga cyane, ibyanga urunuka. Ntabwo dukwiye gupfa kubisubiramo gusa ku magambo ku munwa ngo ibyo ushaka bibeho mu isi nk'uko bibaho mu ijuru. Ese iryo jambo uzi icyo rishatse kuvuga? Byari byaragenwe ko Yesu apfira ku musaraba, bivuze ko yasengaga ko ubushake bw'Imana bwasohora. Ariko uyu munsi byamaze gusohora, ariko abantu baracyasenga basaba ngo ubushake bw'Imana busohore mu isi nk'uko busohora mu ijuru. Niyo mpamvu nusoma neza igitabo cya Matayo igice witonze cya 6 uzasanga Imana ikubuza gukora ibyo, ariko abantu bahora babisubiramo nanone igihe cyose, babigize indirimbo muri iryo sengesho. Imana yanga isengesho ry'inyuma gusa ryo kugerageza kwishushanya no kwirobeka, ariko abantu benshi icyo bakora nuko amategeko rero Imana yarayise isezerano. Ese kubera iki yita isezerano? Kubera ko mu mategeko 10 Imana yashyizemo isezerano. Nuyubahiriza uzabona umugisha, nuyica uzavumwa. Rero tugende kuri amasezerano mu gihe tuyishe nta kindi cyatubose iby'umuvumo. Ese ni bangahe muri mwe bwubahirije amategeko yose neza? Nta n'umwe, sibyo? Nta n'umwe. Wenda ushaka kuyubahiriza kugeza ku kigero runaka hari wabikora, wabibasha, ariko nta muntu umwe wabasha kubahiriza amategeko yose neza uko yakabaye 100%. Iki cyatumye Yesu avuga ngo mwumvise bakera ko byavuzwe ngo ntugasambane, ariko ngenda babwira nti umuntu wese witegereza umugore akamwifuza zamaze gusemana no mu mutima we, ugendeye ku itegeko rya Yesu, tubona ko nta muntu wabasha kubahiriza amategeko yose neza. Bisobanuye ko twese twe dukwiye kuvumwa. Uko niko kuri kwacu twebwe abantu, kugeza ubu twamaze kwica amategeko, ariko guhera ubu ngubu turamutse tuyubahirije. Ese ubwo byo bisobanuye ko ayo twishe kugeza ubu ngubu yakurwaho? Oya. Nubwo watangira kubahiriza amategeko guhera ubu ngubu, ntibivuze ko ibyo wishe kera byasibwa. Muri Yeremiya igice cya 31 n'umurongo 31, sinzi niba mushaka kubona muri Bibiliya uko bavuga, haravuga ngo dore iminsi izaza ni ku Iteka avuga, nzasezerana isezerano rishya n'inzu ya Isirayeli ndetse n'inzu ya Yuda. Mu itegeko rya mbere Imana rishyizeho n'amategeko, ariko amategeko abantu bose barayishe. Bivuze ko bose bishe iryo sezerano kubera ko bishe amategeko, ariko bitewe n'uko Imana yadukunze cyane, yadusezeranije kuzaduha umugisha ngo nituyubahiriza yose. Ariko mu isi nta muntu n'umwe ushobora kubahiriza amategeko yose neza. Bityo rero ko Imana yadukunze, Imana yari ikeneye isezerano rishya ryashobora no gukiza abantu bishe isezerano rya mbere. Umupasiteri twabona muri Philadelphia naramubajije ese pasiteri wabuze isezerano rishya iryo ari ryo? Ati rwose ntabyo nzi, nuko ndamusobanurira. Nti isezerano rishya ni muri Yeremiya igice cya 31 n'umurongo 31. Yeremiya 31 n'umurongo 31 aravuga ngo dore iminsi izaza ni ku Iteka avuga, nzasezerana isezerano rishya n'inzu ya Isirayeli ndetse n'inzu ya Yuda. Urabyumva? Bityo rero mu Baroma igice cya 8 umurongo wa 1 haranditse ngo kuko itegeko ry'umwuka w'ubugingo muri Kristo Yesu ryambatuye ububata bw'itegeko ry'ibyaha n'urupfu. Hano hariho amoko abiri y'amategeko. Rimwe ni itegeko ry'umwuka w'ubugingo, irindi ni itegeko ry'ibyaha n'urupfu. Ese itegeko ry'ibyaha n'urupfu ni irihe? Amategeko 10 niyo afatwa nk'itegeko ry'ibyaha n'urupfu, kuko amategeko 10 atumenyesha icyaha icyo ari cyo. Icyo tubonamo ni urupfu gusa, kubera ko nta mbabazi ziba mu mategeko. Mu gihe wishe itegeko ushobora kuvumwa gusa, ariko kubera ko Imana yadukunze kugira ngo ibashe kudukiza, ni iki yakoze? Yashyize itegeko rishya cyangwa se isezerano rishya. Icyo ni cyo Yeremiya 31 umurongo 31 atubwira. Dore iminsi izaza ni ku Iteka avuga, nzasezerana isezerano rishya n'inzu ya Isirayeli ndetse n'inzu ya Yuda. Umurongo 32 akavuga ngo ridakurikije isezerano nasezeranye n'abasekuruza ku munsi nabafataga ukuboko nkabavana mu gihugu cy'Egiputa, isezerano ryanjye bararyishe nubwo nari umugabo wabo wabirongoreye. Rero uramutse wize umwaka bahereyemo amategeko, umwaka baviremo muri Egiputa n'umwaka baboneyemo amategeko. Mu mateka ya Egiputa, umwaka abisirayeli baviremo mu gihugu cya Egiputa byari mu mwaka w'1491 mbere y'ivuka rya Yesu. Uwo ni umwaka abisirayeli baviremo mu gihugu cya Egiputa mu mwaka w'1491 ku munsi wa Pasika, nibwo bavuye mu gihugu cya Egiputa. Bamaze gusohoka mu gihugu cya Egiputa bambukira inyanja itukura, nuko bagera mu kigobe cya Sinayi. Aho muri iki kigobe niho haboneka umusozi witwa umusozi wa Sinayi. Icyo gihe hari ku munsi wa 10 w'ukwezi kwa 7 byabatwaye ukwezi kwese kuhagera. Mose arahamagarwa ngo nazamuke umusozi, nuko Imana yababwira iti nimwubahirize amategeko yanjye muzambera ubwoko bw'abatambyi kandi nzabaha umugisha. Abisirayeli bose barasubiza bati mwami tuzubahiriza amategeko yawe yose. Nuko Imana ihamagara Mose kuzamuka umusozi wa Sinayi hejuru. Kuri bya bisate by'amabuye Imana yandika amategeko 10 ikoresheje urutoki rwayo. Rero Mose afata ibisate 2 by'amategeko mu ntoki ze, aramanuka umusozi wa Sinayi. Ubwo amanukaga n'iki cyari kiri kubaho hasi ku ndiba y'umusozi. Arashize iminsi 40 Mose azamutse umusozi. Mu kumanuka bumvise urusaku. Abari hasi y'umusozi batekereje ko Mose ubu yapfuye. Ese ko nta mazi yitwaje, nta n'ibyo kurya, ni gute yamara iyo minsi yose 40? Ati none ko Mose amaze gupfa, ubwo ninde uzatuyobora? Byari bigoye cyane ko Aroni yayobora abo bantu.
kugira ngo abashe kubakusanya rero bose, batse umuntu wese wari ufite izahabu arazitanga, batanga impeta ndetse n'amaherena n'amazahabu, icyo bari bashoboye cyose n'imikufi, nuko barabitwika babicuramo ikigirwamana cy'ikimasa. Baravuga ngo iyi niyo mana yagukuye mu gihugu cya Egiputa. Itegeko rya mbere ryaravuga ngo ntukagire indi mana yindi mu maso yanjye, cyangwa se ngo ntukicurire igishushanyo cy'ikintu icyo ari cyo cyose. Bari bishe rero amategeko yombi ya mbere. Icyo gihe abantu bagera ku 3,000 bose barishwe bitewe n'icyo kintu, ariko amategeko nabo bakomeje kuyica ubudasiba. Nuko imivumo ikomeza kubisukaho, barapfa koko. Amaherezo baje kujya mu gihugu, ntago babashe kujya mu gihugu cy'Ikanani. Abari barengeje imyaka 20 bose baguye aho mu butayu. Ni koko amaherezo barimo kwerekeza mu gihugu cy'Ikanani, ariko ko Imana yakunze Abisirayeli kugira ngo Imana ibakizere ikeneye itegeko rishya. Niyo mpamvu muri Yeremiya igice cya 31 haravuga ngo iminsi izaza ubwo nzasezerana isezerano rishya n'inzu ya Isirayeli ndetse n'inzu ya Yuda. Ibi reka ndekera kubivuga tujye mu gice gikurikiraho. Rero uyu mugore afashwe ari gusambana. Mu mategeko ya Mose umugore nk'ungu yagombaga kwicishwa amabuye. Nuko abafarisayo n'abanditsi babwira Yesu bati, mwigisha, dore umugore bamufashe ari gusambana, kandi Mose yadutegetse kwicisha amabuye abakoze batyo, none urabivugaho iki? Bageragezaga guta Yesu mu mutego. Iyo aza kubabwira ngo nibamutera amabuye, bari kubaza ngo se kuvuga ko yaje gukiza abanyabyaha, none avuze ngo umuntu yicwe, ibyo ntaho bishingiro bifite. Ni nako aramutse babwira ati ntimumutera amabuye, ariko kuba yishe amategeko ya Mose. Yesu rero ko ari Imana, yari asanzwe azi neza ko uyu mugore ari buze amusanga, yari afite ubwenge bwo kumukiza. Uramutse wizeye Yesu, umutima wawe uramutse uhindutse umwe n'uwa Yesu, ikibazo wahura nacyo mu buzima bwawe icyo ari cyo cyose, mu gihe umutima uhindutse umwe n'umutima wa Yesu, cya kibazo kizenduka ikibazo cya Yesu. Yesu ntabwo yaje gucira imanza abanyabyaha, ahubwo yaje gukiza abanyabyaha. Yagombye gukiza rero umugore afashwe asambana. Yesu yari afite ubwenge buhagije kandi ashoboye gukiza uwo mugore. None icyo Yesu yakoze ni iki? Yarunamye nuko atangira kwandikisha hasi urutoki rwe. Kubera iki? Kubera ko nkuko nigeze kubivuga, Imana yanditse kabiri yandikisha urutoki rwayo. Ubwa mbere ni igihe yandikaga amategeko 10 ku bisate 2 by'amabuye. Inshuro kabiri ni igihe Yesu yandikishaga urutoki rwe hasi. Ikimana yandikisha urutoki rwayo kiba itegeko. Itegeko rya mbere rero isezerano rya mbere ryari amategeko. Uramutse wibahirije ubona umugisha wayica ukavumwa. Mu gihe twese twicaga amategeko twagomba gupfa tukakira igihano cy'ibyaha byacu. Umugore afashwe asambana agombaga kwicishwa amabuye, ariko bitewe n'uko Yesu yaje gukiza abantu bagombaga guhanwa bakajya mu rupfu. Icyaha warakoze cyose uko cyaba kimeze, Yesu yaje kudukiza ibyaha byacu. Yeremiya igice cya 31 aravuga ngo Uwiteka aravuga ngo, dore iminsi izaza ubwo nzasezerana isezerano rishya n'inzu ya Isirayeli ndetse n'inzu ya Yuda. Umurongo wa 32 aravuga ngo, ridakurikije isezerano nasezeranye n'abasekuruza ku munsi nabafataga ukuboko nkabavana mu gihugu cya Egiputa, rya sezerano ryanjye bararyishe, nubwo nari umugabo wabo birongoreye, ni ko Uwiteka avuga. Imana rero yabahaye amategeko 10, iyo baza kubahiriza 50%, indi 50% bakayica. Ikigero 50% bayubahirije babona umugisha, 50% bayishe bavumwa. Ariko nta muntu umwe wabasha kubahiriza amategeko neza yose uko byakabaye. Bityo rero ko Imana yadukunze, nubwo twamaze kwica amategeko 10, ariko n'ubundi yagombye kuza kudukiza. Ariko nta buryo afite bwo kudukiza mu binyuze amategeko ya Mose. Niyo mpamvu mu Baroma igice cya 8 n'umurongo wa 2 hatubwira ibijyanye n'itegeko ry'umwuka w'ubugingo ndetse n'itegeko ry'ibyana urupfu. Itegeko ry'ibyana urupfu rishushanya itegeko rya Mose. None se itegeko ry'umwuka w'ubugingo ryo ni irihe? Nkuko ibivuga muri Yeremiya igice cya 31 n'umurongo 31 ngo, dore nzasezerana isezerano rishya n'inzu ya Isirayeli ndetse n'inzu ya Yuda, ridakurikije isezerano nasezeranye nabo ku munsi nabafataga ukuboko nkabavana mu gihugu cya Egiputa. Isezerano ryanjye bararyishe, nubwo ari njye mugabo wabo wabirongoreye. Umurongo 33 akavuga ngo, ariko isezerano nzasezerana n'inzu ya Isirayeli hanyuma y'iyo minsi ngiri, nzashyira amategeko yanjye mu nda yabo, kandi mu mitima yabo niho nzayandika. Nzaba Imana yabo nabo bazaba ubwoko bwanjye. Turamutse tubivuze kugarukira aha ngaha, hano ikintu cy'ingenzi cyane nuko mu murongo 34, kuko nzababarira gukiranirwa kwabo kandi icyaha cyabo sinzakibuka ukundi, ni ko Uwiteka avuga. Kuko bazigishanya, umuntu wese yigishe mugenzi we n'umuntu wese yigishe uwavindimwe ati menya Uwiteka, ko bose bazamenya uhereye kukomeye kurusha bose kugeza kuworoheje kurenza bose. Muri aya mategeko rero uramutse uyubahirije wabona umugisha, wayica ukavumwa, ariko nta n'umwe ugeze abasha kuyubahiriza. Muri iri sezerano rya kabiri aravuga ko nzababarira gukiranirwa kwabo kandi icyaha cyabo sinzakibuka ukundi, ni ko Uwiteka avuga.
ugende ku isezerano rya kabiri kubera ko twese twakoze ibyaha, Imana iravuga ngo ko nzababarira gukiranirwa kwabo binyuze mu kuza kwa Yesu. Iryo ni ryo tegeko rya kabiri. Itegeko rya mbere, ibintu byose biterwa n'imyitwarire yacu, ariko mu itegeko rya kabiri bigaterwa n'icyo Imana yakoze. Niba Imana itabashije kutubabarira ibyaha byacu, ni Imana yaba irimo kwica itegeko ryayo. Niyo mpamvu binyuze mu kwica Yesu ku musaraba yatumye ibyaha byacu byezwa. None aya mategeko yatangiye ryari? Muri Yohana igice cya 8, Imana yandikishije amategeko ya Mose ku bisate by'amabuye, ariko isezerano rishya ryandikishije urutoki rwa Yesu hasi ku butaka. Isezerano rishya riravuga ngo ko nzababarira gukiranirwa kwabo kandi ibyaha byabo sinzabyibuka, niko Uwiteka avuga. Nibyo twakoze ibyaha kandi dufite ubushobozi bwo kweza ibyo byaha na gato. Niki cyatumye Imana yohereza Yesu. Iravuga ngo ko nzababarira gukiranirwa kwabo kandi ibyaha byabo sinzabyibuka ukundi. Dore iminsi izaza nzasezerana isezerano rishya n'inzu ya Isirayeli ndetse n'inzu ya Yuda. Itegeko rya mbere ryanditswe n'urutoki rw'Imana ku bisate bibiri by'amabuye. Itegeko rya kabiri ryanditswe n'urutoki rwa Yesu ubwo yandikaga hasi. Rero uko niko isezerano rya kabiri ryatanzwe. Itegeko rya kabiri riravuga ngo iki? Ngo ko nzababarira gukiranirwa kwabo kandi icyaha cyabo sinzakibuka ukundi, niko Uwiteka avuga. Umugore afashwe asambana yari umwe n'ubundi, ariko iyo uri gucirwa urubanza n'amategeko ya Mose, nta kindi cyakubaho usibye urupfu. Ariko ucira urubanza n'isezerano rishya, ngo ko nzababarira gukiranirwa kwabo kandi icyaha cyabo sinzakibuka ukundi, Yesu yarapfuye nuko yeza ibyaha byacu. Ubwo Yesu yazaga muri iyi si rero, icyaha warakoze cyose uko cyaba kimeze, amabi yose warakoze uko yaba ameze, Yesu yejeje ibyo byaha byose. Icyo dusabwa gukora nta kindi ni ukubyakirana, kwizera mu mitima yacu. Ubwo Yesu yaragiye gucira urubanza uyu mugore akoresheje isezerano rishya, ati nanjye singuciraho iteka, genda ntukongere gukora icyaha. Nuko arangije aramucyura aramwohereza. Yari umugore wafashwe asambana n'undi yakiri wa wundi, ariko acira urubanza n'amategeko ya Mose, yagombaga kuvumwa agaterwa amabuye, ariko Imana yashyizeho isezerano rishya kugira ngo idukize. Isezerano rishya rigaragara mu Baroma igice cya 8 umurongo wa 2, ngo kuko itegeko ry'umwuka w'ubugingo muri Kristo Yesu ryambatuye ububata bw'itegeko ry'ibyaha n'urupfu. Itegeko ry'ibyaha n'urupfu rishushanya y'amategeko 10, mu gihe isezerano rishya cyangwa se itegeko rishya risobanura isezerano rya Yesu. Inyito y'amategeko yarakomeje kugeza ku gihe cya Yesu, abantu bakomeza kuvumwa. Niyo mpamvu ubwo Yesu yazaga byabaye ngombwa ko ahindurira itegeko. Ubwo yandikishaga urutoki rwe hasi, yarasoje iminsi y'amategeko, nuko atangiza iminsi y'isezerano rishya. Mu isezerano rishya nubwo twarakoze ibyaha, haravuga ko nzababarira gukiranirwa kwabo kandi icyaha cyabo sinzakibuka ukundi, niko Uwiteka avuga. Uramutse wubahirije amategeko, wabona umugisha. Uramutse uyishe, wavumwa. Itegeko ry'umwuka w'ubugingo, isezerano rishya, icyaha warakoze uko cyaba kimeze kose, haravuga ngo ko nzababarira gukiranirwa kwabo kandi icyaha cyabo sinzakibuka ukundi. Iri tegeko rishya naryo riducira urubanza guhera icyo gihe. Umugore afashwe asambana yatawe muri yombi, yaragiye kuvumwa, yaragiye gupfa, ariko Yesu ahindura itegeko. Mu gihugu cya Koreya kera twajyaga tugira umukwabu, kubera ko mu ijoro bajyaga batinya ko intasi zo muri Koreya y'Amajyaruguru zakwambuka mu bwato zikinjira, zikaza zigashaka zikajya zikora nk'abatasi. Intara ya Chungcheong mu Majyaruguru ndakora ku nyanja gusa, mu gihe intara zose zikora ku nyanja. Mu ntara y'Amajyaruguru rero nta gihe cy'umukwabu bagiraga. Rero uretse iyo ntara ya Chungcheong gusa, ahandi hose habaga ari amasaha y'umukwabu. Mu gihe uri kugenda hanze birenze saa 6 z'ijoro, polisi yagomba guta muri yombi. Mu gihe uri kugendagenda mu ntara ya Chungcheong mu Majyaruguru, polisi ikaje kugufata, agomba kwimukira mu majyepfo. Kubera ko nta tegeko ry'umukwabu ryabaga rihari, aho ngo polisi ntabwo ashobora guta muri yombi. Mu gihe polisi ije kugufata, agomba guhita wimukira mu ntara ya Chungcheong mu majyepfo, aho polisi itagufata. Ariko mu Majyaruguru kubera ko habaga hari itegeko ry'umukwabu, mu majyepfo nta tegeko ry'umukwabu ryabaga rihari. Ni nako mu gihe cy'amategeko, mu 1491 mbere y'ivuka rya Yesu, iki nicyo gihe amategeko yatanzwe. Muri Yohana igice cya 8 Yesu yandikishije urutoki rwe hasi. Icyo gihe isezerano rishya riba riratangiye. Ese isezerano rishya rivuga ngo iki? Riragira riti ko nzababarira gukiranirwa kwabo kandi icyaha cyabo sinzakibuka ukundi, niko Uwiteka avuga. Ugende ku ijambo ry'Imana ryanditse, Yesu yandikishije urutoki rwe hasi. Icyo gihe iminsi y'isezerano rishya ibiratangiye. Nubwo turi mu bihe by'isezerano rishya, niba ushaka kuvumwa uzakurikira isezerano rya kera. Ariko uramutse ucira urubanza n'isezerano rishya, Imana yavuga ko nzababarira gukiranirwa kwabo kandi icyaha cyabo sinzakibuka ukundi, niko Uwiteka avuga. Uramutse ucira urubanza n'iri tegeko, ntabwo waba ukiri umunyacyaha. Ariko ucira urubanza n'amategeko 10, warimbuka. Niyo mpamvu abari muri Kristo Yesu nta teka bazacirwaho,
kuko itegeko ry'umwuka w'ubugingo muri Kristo Yesu ryambatuye ububata bw'itegeko ry'ibyaha n'urupfu. Amen. Amen. Niyo mpamvu handitswe ngo nzashyira amategeko yanjye mu nda yabo, kandi mu mitima yabo niho nzayandika. Ugende ku mategeko ya Mose, umugore afashwe asambana yagombaga kwicishwa amabuye, ariko aramutse acira urubanza n'itegeko ry'umwuka w'ubugingo, byatumye amuvuga ati nanjye singuciraho iteka. Hano rero igikuru ni uko Yesu yajeje kudukiza ibyaha byacu. Umuntu uko yameze kose, icyaha warakoze ku cyaba kimeze kose, abasha kubakiza. Bari barimo kugerageza Yesu abantu, ariko Yesu nigeze agwa mu mutego wabo. Yesu yashyize iherezo ku mategeko ya Mose, nuko Yesu ashyiraho isezerano rye rishya. Muri iri sezerano rishya haravuga ngo kuko nzababarira gukenerwa kwabo, kandi icyaha cyabo sinzakibuka ukundi, ni ko Uwiteka avuga. Nshuti bakundwa, Imana yashyize amategeko abiri. Aya mbere ni ayandi 10, uramutse uyishe wavumwa ukarimbuka. Ariko isezerano rishya ryo ryari ritandukanye. Aravuga ngo kuko nzababarira gukenerwa kwabo, kandi icyaha cyabo sinzakibuka ukundi. Hano ushobora guhitamo, ese wifuza gucirwa urubanza n'amategeko ya Mose, cyangwa se ushaka gucirwa urubanza n'itegeko ry'umwuka w'Imana? Pawulo yagize ati, itegeko ry'umwuka w'ubugingo muri Kristo Yesu ryambatuye ububata bw'itegeko ry'ibyaha n'urupfu. Binyuze mu isezerano rishya Yesu yacira urubanza abanyabyaha, yagombaga kwicishwa amabuye, ariko ubwo Yesu yamuciraga urubanza yaramubwiye ati nanjye singuciraho iteka, genda ntukongere gukora icyaha ukundi. Natwe nicyo kimwe, hagendewe ku mategeko ya Mose twagombaga kuvumwa. Abantu benshi ntibabizi, abantu benshi bahatanira kubahiriza amategeko ya Mose no gukurikiza isabato. Kora kugendeye ku mategeko ya Mose wari uwo kuvumwa gusa, ariko bitewe n'uko Imana yadukunze yashyize isezerano rishya. Nubwo abantu benshi basoma Bibiliya ibi ntibabizi neza, usanga abantu benshi bahatana no kubahiriza amategeko ya Mose, ariko itegeko ry'umwuka w'ubugingo muri Kristo Yesu ryarambatuye. Itegeko ry'umwuka w'ubugingo ryambatuye ububata bwa rya tegeko rindi. Ese birumvikana? Imana yohereje Yesu nk'uko bivugira muri Yeremiya 31, yatwoherereje Yesu nk'uko yabidusezeranije, arangije aduha isezerano rishya. Satani adushuka dutera kwibwira ko tugomba kubahiriza amategeko ya Mose. Ntabwo twazigira tubonera umugisha mu kubahiriza amategeko ya Mose. Dusabwa kubahiriza amategeko yose kugira ngo tubone umugisha, ariko abantu benshi ko bagerageza kuyubahiriza yose, icyababaho n'umuvumo gusa. Turamutse ducira urubanza n'itegeko ry'umwuka w'ubugingo twabona ubugingo buhoraho, ariko turamutse ducira urubanza n'itegeko rya Mose twavumwa gusa tukarimbuka. Abantu benshi batazi Bibiliya bapfa gusubira mu mategeko 10 gusa buri cyumweru. Icyo biri tubwira cyo nuko ngo itegeko ry'umwuka w'ubugingo muri Kristo Yesu ryambatuye ububata bw'itegeko ry'ibyaha n'urupfu. Ntitukongere kubana n'itegeko ry'ibyaha n'urupfu kundi, kora ko mu itegeko ry'umwuka w'ubugingo aratubwira ngo nabeje ibyaha byanyu nanjye singuciraho iteka, ibyaha byose nzabyibuka ukundi, ni ku Uwiteka tubwira. None rero nshuti bakundwa, ese n'iri tegeko ushaka kuyoborwa naryo? Nirije kuyoborwa n'itegeko ry'umwuka w'ubugingo. Mu itegeko ry'umwuka w'ubugingo ntago ucirwa urubanza bitewe n'ibyo wakoze, ahubwo duherwa umugisha bitewe mu by'Imana yadukoreye. Ariko itegeko rya Mose, itegeko ry'urupfu, riducira urubanza bitewe n'ibyo twakoze. Nirije ko mwese mwacirwa urubanza n'itegeko ry'umwuka w'ubugingo, ntimuzacirwa urubanza n'itegeko ry'ibyaha n'urupfu ngo mucirweho iteka. Uramutse ucira urubanza n'itegeko rya Mose, icyo gihe wavumwa, wapfa. Ubashize imyaka irenga 2000, aya mategeko yombi ariho. Abantu benshi baracyarwana no kubahiriza amategeko neza kugira ngo bahabwe umugisha. Uko wagerageza kubahiriza amategeko ya Mose neza kose, kuvura amaze kuyica, icyo gihe wavumwa. Binyuze mu itegeko ry'umwuka w'ubugingo muri Kristo Yesu ryambatuye ububata bw'itegeko ry'ibyaha n'urupfu. Ayo rero ni amategeko 10 atugira abanyabyaha tukicwa, ariko mu itegeko ry'umwuka w'ubugingo muri Kristo Yesu, iryo ngo ni isezerano rishya rya Yesu Kristo. Aragira ati nzababarira gukenerwa kwabo, kandi icyaha cyabo sinzakibuka ukundi. Uko niko Imana yashyize isezerano rishya. Ubwo yozaga ibyaha byacu byose. Mugire mu itegeko ry'umwuka w'ubugingo rero, iki gihe ufite ubugingo buhoraho. Mugire mu itegeko rya Mose, ufite urupfu. Urubyiruko rwo muri IYF nirije ko mwakwizerera ijambo. Nifuza ko mwabahoka icyaha, byabyanyu bikezwa, muyoborwe n'amaraso ya Yesu kugira ngo mubeho ubuzima bw'umudendezo. Mana Data, turagushimye. Kadusenge. Turagushimye Nyagasani Imana, twagomba kuvumwa tukanarimbuka tuzira ibyaha byacu, ariko wogeje ibyaha byacu byose byeza nk'urubura. Ndabigushimye cyane. Ntabwo tugitwarwa n'amategeko ya Mose, ubu tuyoborwa n'itegeko ry'umwuka w'ubugingo. Mwami, tukiri mu mategeko ya Mose, abantu benshi bagerageza kuyubahiriza ariko bakayica, bakavumwa. Ariko abari mu itegeko ry'umwuka w'ubugingo bazahabwa umugisha bitewe n'ikimana yakoze bitari twakoze. Ubwo Yesu yatubambirwaga, yikoreye ibyaha byacu. Turakwizeye Mwami, udukundire tube ubuzima bw'umugisha binyuze muri wowe Nyagasani. Urakoze, turagushimye Nyagasani. Dusenze twizeye mu izina rya Yesu. Amen. Murakoze cyane mwese, ndabashimye.